urubyiruko nimo mfasha dushima ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu twari dukwiye mu kazi twatewe n'amateka n'igitero cya munsi y'ubutare dutanga n'amatungo nta kuvumbika nta kotsa imivune n'amavura yacu ntacyo waba umuvundo natwe urubyiruko twari mu mahugurwa ya politiki ya korora yadukuyeho imbuga turatugana tugatuza abasirikare n'umutwe ntibagitinde sefa perezida yasabye ubwa mbere bw'iremezo ubw'ikirenga no mu nzego zifata icyemezo twaje ngo byaraturenze by'umwihariko urubyiruko rw'ubugesera turacyashyira mu gushima ubuyobozi bwiza bwaciyeho itorero ngo duhure dutoze dutore amasomo y'ibikorwa ngo tudasobanurira n'abandi turatugana ku iterambere ibyo birasobanutse rwose urugero rw'urugero rwiza rwazamuye amarangamutima yo gukunda igihugu cyacu urubyiruko dushimire PDF yadukuye mu buryo bwo kwinjiza imishinga yacu yigira mu kirere imihanda yo mu kirere ntitukicara ku bibero kamanzi twicara ku mazi batwemera tuzaza ndebe iyo sitade inganda imihanda amatara atatse imihanda amazi mato yatogota amatara atemba u rwanda nimutungwe na sitade ikibuga cy'indege kare imyaka itaha turagitaha ibyo byose tubikesha ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu burangaje imbere n'intore z'ubushinwa kagame paul dutaratiye igihango yatoye mu gihe utaratambika twigisha kwigira twabuze aho twigira twabuze aho twigira ubu amashuri yashoye abashomeri bashaka imishinga basabwe yose zigabamo inama tugenda ngo n'inyunguramagambo ibi byumva nk'amateka kumurika urubingo tuzira nyakarongo mu nzu yubatswe n'ibibingo none sinasimbuye amasekunda ngo bagasimbura abaye nyakarada hari imiharuro hari imihanda abarwaraga imvunja baravunjisha amadovize bizaba amavura ahita amazu ntacyo babwira mituweli igihe umwe eshatu ubanza ukarimo nk'igikoni abasaza barahembwa ku mutekano tubura igihugu cyacu aho twambutse imipaka barapinga twapanze purani twahawe na paul papipo amasasi yasaswaho twasasigaye basigara basaka intera ari kagame paul ku isonga rwanda oye ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu bwaducanira umurongo w'icyizere ntitugezere mu mahanga tubaca ducanira umurongo wote twubatse amateka umutekano ni wose umunyarwanda wibaratse dufashe ku mujisho w'imihigo ibiciro byawe n'ibitacurangana ibicurangisho byawe bizagira iteka n'iteka nimero ko u rwanda rwangeze rwanda ntirwakwanda ruvandora ahandi ngo ntarwanda kandi igihe ushaka kumumara ku butaka bw'u rwanda bwuje ubwuzu n'ubwuzu umwihariko w'undi munyarwanda urubyiruko niba umfashe dushyire intore zirusha intambwe udasiga mu mihigo yatangije umuhigo kagame cup ngo duhure dusabane dusangire dusurane dusubire imirwanya isura ushyushyuke dusura dusinzire dusubire amasura y'isanzwe iwacu si ibyo gusa n'amazu meza yubatse kirenga mu mpamvu twayatashye tugana ku musozi urubyiruko rw'akarere ka bugesera buri wese n'ijisho rya mugenzi we ntidukomeze kwijisha erega abakiri mu mwijima w'ingengabitekerezo amacakubiri uzwi ubuhinzi busanga uburaya tubibwira uriya muzi kanyanga utwanga mu rutere na tunoni utanga amakuru ku gihe nawe bigira ibyawe nitwibagirwe ihohoterwa dukorerwa twebwe abacu n'abacu kwicungira umutekano nawe birakureba nawe mu mutere y'isatirwa urubanza rurateguwe ese ubundi mwaretse ubugwari mukinjira mu butwari kandi agahari itari abatwara turwanye ibyaha byandukiranye imipaka ku mbuga nkoranyambaga ngo bihadutse ubucuruzi ngo batujyanye i burayi tutiririye ibirayi twisangira mu burayi ubucakara ubucancu twibe ibicuruza twibere abacuruzi usanga imisoro n'amahoro amahoro ahindirwa mu bihumbi gusa abanyamuryango bakuru n'abato iyi si leta kandi twisinzira tuzasiga ibyagezeho bidasanga na leta propaganda yo gupinga politiki ya paul indi ngende mbaye pole mbariye polisi habaho igenda kigana aba mwana n'abana ingengabihe yacu yo kunoza imirimo twayibyaye iwacu dusenye rumwe n'umwete nyunga mu ngamba ntizavunge urubyiruko dushinga yari abasizi basiga bagasigara basiganuza ibihumbi byasizwe mu bafitanye ba sekuru gira imbabazi ariyete hamwe na nyenzi yarinda urubyiruko dushinga